Yeso mugoro mwiza kuri mwe mwese mudukurikiranye kuri YouTube channel yacu hano TV ndetse wewe wakanze subscribe turagushimira cyane na utarakanda subscribe iki nicyo giye kugira ngo ube wakanda subscribe kandi nokora kubazujya kujya ngo tujye tubana ku makuru agiye atandukanye aca hano kuri YouTube channel yacu hano TV. Yes rero tuje kubagezaho amakuru agiye atandukanye yagiye avugwa mu hirya no hino mu gihugu mu mikino igiye itandukanye ndetse mu makipe agiye atandukanye amatransfer yiriwe avuga uyu munsi ama inyumweyo w'abakinnyi bagiye birukanwa uyu munsi basezerwa n'amakipe yabo tugiye kubanza guhera ku rutonde rw'abakinnyi bagiye basezerwa mu makara bagiye atandukanye ndetse n'abakinnyi bagiye bahindura amakipe bavuga bati turagiye tusoza amasezerano turigendeye nta kindi kintu tukivugana namwe wicikwa rero ubu ngubu turaje ntujye kure cyane umwe uravuze ubuhuha mu ikipe ya Kiyovu Sport niwo hantu cyane barimo kuvugwa umwe muremure cyane abakinnyi ndetse n'abatoza bagiye birukanwa abakinnyi bagiye batandukanye kandi n'abakinnyi bakomeye cyane ndetse barimo gushakwa n'amakipe agiye atandukanye ni More Sport na APR ndetse na Police ni zimwe mu makipe zirimo kugera zisamira hejuru abakinnyi bagiye birukanwa mu ikipe ya Kiyovu Sport. Yes rero no mu ikipe ya Gasogi United hari abakinnyi bagiye birukanwa ndetse bamwe bagiye bavugana n'amakipe agiye atandukanye arimo ikipe ya Police ndetse n'andi makipe agiye atandukanye abakinnyi ba Gasogi United nabo mu bakinnyi bashoboye bagiye basamirwa hejuru cyane cyane ko Kenisi aba yagiye abitangaza hanze akavuga ati ndabashimiye reka mbasezerere mwigendere ubwo rero ni ukuvuga ngo ni umwe urimo kwirukanwa abakinnyi basoza amasezerano ndetse n'abadasoza amasezerano badashoboye bakagenda birukanwa mu ikipe ya Police naho nubwo irimo iragenda isinyisha abakinnyi bagiye batandukanye bakomeye cyane ariko nayo iravugwamo umweyo ugiye utandukanye mu ikipe ya Rayon Sports harimo abakinnyi bagera muri batatu bane nabo bashoje amasezerano ariko berekeje mu yandi makipe abo rero ni abakinnyi bagiye basohoka mu makipe yabo bakigenda bakavuga ati dutandukanye n'ama ekipe twakiniraga reka twigendere rero ibyo ni byo tugiye kubanza guheraho minota mu masegonda make cyane reka tuzamuke nuru rutonde tubaha ano makuru agiye atandukanye cyane. Yese ku ikubitiro rero turahera mu ikipe ya Kiyovu Sport umweyo muri Kiyovu Sport uravuze ubuhuha ku ikubitiro ku mwanya wa mbere hariho umutoza Mateso Jean de Dieu umwe mu batoza babashe kuba bafasha ikipe ya Kiyovu Sport nubwo batatwaye igikombe Mateso Jean de Dieu yaje kuba yafasha ikipe ya Kiyovu Sport umwanya wa kabiri ibasha kuba yawutwara ariko nubwo nyine tuzi twese uko byagenze hano muri championnat mu Rwanda uburyo ikipe ya PLF yatwaye igikombe irusha ibitego ikipe ya Kiyovu Sport Matejando diye umutoza umwe mu batoza yirukanwe muri Kiyovu Sport ndetse bavuga ati ntago tuzakomezanya uwo ni Matejando yanzuye. Yes undi nawe n'umukinnyi nawe w'umwarabu umukinnyi witwa Riyad Nordier ni umwe mu bakinnyi nawe wirukanwe ku ikubitiro irukanwa n'ikipe ya Kiyovu Sport uwo n'umukinnyi nawe wirukanwe n'ikipe ya Kiyovu Sport Riyad Nordier wagiye afasha ikipe ya Kiyovu Sport nubwo yakinaga iminota mike cyane. Undi mukinnyi wa gatatu nawe wirukanwe muri Kiyovu Sport nuwo bita Elisa Sechisambo umukinnyi w'umugande nawe wagiye akinira ikipe ya Kiyovu Sport ndetse nawe nakwibutsa ko uyu mukinnyi Elisa Sechisambo ari no mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sport ariko atarabasha gukinira ikipe ya Rayon Sport. Uwo ni Elisa Sechisambo umukinnyi wa gatatu umugande nawe wagiye agaragaza urwego rwiza. Yes ndetse undi mutoza ku mwanya wa kane hariho umutoza wa fitness umwe mu bagabo mwagiye mubona ubyibushye cyane niwe washinzwe fitness mu ikipe ya Kiyovu Sport bamwita double izina rirakaze cyane ni double Saidu umwe mu batoza nabo bagiye bongera fitness abakinnyi ba Kiyovu Sport ariko ikipe ya Kiyovu Sport yahisemo kuvuga ati reka dutandukanye. Ku mwanya wa gatanu rero undi mukinnyi ni Ndayishimiye Thierry nawe nk'uko mumubona kuri ano mashusho ndagenda mbereka neza umukinnyi bagiye batandukana uyu nawe Ndayishimiye Thierry yatandukanye n'ikipe ya Kiyovu Sport uburyo nawe yagiye ayikinira avuga ati ariko turasozanyije nawe ni umwe mu bakinnyi birukanwe na Kiyovu Sport. Ku mwanya wa gatandatu rero undi mukinnyi ni Nshimiyimana Ismail bita Pichu. Ndagira ngo nkubutse ko uyu Nshimiyimana Ismail Pichu ni umwe mu bakinnyi beza Kiyovu Sport yirukanye ariko akaba ari no mu biganiro na Rayon Sport irimo kumushaka ivuga ati Ismail Pichu ndetse na
Seth Sambo mushobora kuba mwaza mu kipe ya Espoir ariko amahirwe menshi Seth Sambo ntago ashobora kudasinya mu kipe ya Espoir ariko Ismaël Pichu akaba yasinya mu kipe ya Espoir umwe mu bakinyi beza cy'Espoir yirukanye Espoir iri mu biganiro nawe Yes ku mwanya wa karindwi rero ntiwutije cyane undi mukinyi mwiza cyane navuga nti mwiza cyane abakinyi bagera muri batatu cyangwa se babiri bari mu biganiro n'ikipe ya Espoir ariko Kiyovu Espoir yirukanye umukinyi mwiza cyane uwo bamwita Bigirimana Abedi ndaje nkwibutse ko nawe numwe mu bakinyi beza Kiyovu Espoir bafashije ikipe ya Kiyovu Espoir ariko uyu mukinyi akaba nawe ari mu biganiro n'ikipe ya Espoir isaha n'isaha ashobora kuba yasinya mu ikipe ya Espoir Yes rero nihutije cyane ku mwanya wa munani hari undi mukinyi nawe ejo ushobora kuba watangazwa agatangazwa nk'umukinyi nawe wasezerewe n'ikipe ya Kiyovu Espoir nawe n'umwe mu bakinyi beza witwaye neza mu ikipe ya Kiyovu Espoir uwo bamwita Mugenzi Bienvenue nawe bivugwa ko ari mu biganiro n'ikipe ya PFC ibiganiro Mugenzi Bienvenue bivugwa ko rwose ibiganiro bigeze kure n'ikipe ya PFC hariya mu ikipe y'ingabo z'igihugu ndetse n'unabibutsa ko mu ikipe ya PFC harimo kuvugamo taransiferi z'abanyamahanga aho umugande arimo kuvuga ati reka nanyuze ndebe ukuntu nakwigaragaza ndetse n'unabibutsa ko mu minsi igiye kuza ikipe ya PFC iraza kwerekana twamwita nka chairman twebwe mu yandi makipe tubita ba perezida ariko ikipe ya PFC bamwita chairman uwo bita Richard rero afande Richard niwe utegerezwa mu ikipe ya PFC ashobora kuba yahabwa kuba chairman w'ikipe ya PFC yes rero aho ngaho uri muri Kiyovu Espoir twihutishije cyane aha ngaha gato cyane reka tubanze twamamaze duhite tubagezaho n'urundi rutonde rw'abakinnyi barimo kwirukanwa mu ikipe ya Gasogi United nabo ni urutonde rurerure mbona ari rurerure cyane rugera mu bakinnyi barenga barindwi abakinnyi batandukanye n'ikipe ya Kiyovu Espoir ya Gasogi United barindwi rwose ntakubeshye cyane Yes rero nshishamo kuri bivisizo gatoya Mango 4G ni internet ya mbere nziza mu Rwanda kandi ihendutse ifasha buri munyarwanda niyo waba uri mu mwobo niyo waba uri uzanyamashake niyo waba wibereye ku gikwa niyo waba wiherehehe ufite Mango 4G internet rwose urayikoresha neza cyane ikihuta kandi ikagukorera akazi neza ndakubita ko irahendutse ikindi harimo promosiyo ubwo ushobora kugana amashami ya Mango 4G hirya no hino mu gihugu bakaguha simukadi y'ubuntu ndetse bakaguha na njiga 10 z'ubuntu ukoresha mu kwezi urumva ko rero Mango 4G yabadabagije ikindi rwose ubu ngubu aho wagera hose Mango 4G wayasanga bakaguha simukadi y'ubuntu ndetse na njiga 10 z'ubuntu Yose rero twihuse cyane umweyo rero nawo urakomeje mu ikipe ya Gasogi United reka duhere kuri kapiteni wayo Gasogi United yashimiye ivuga ati twabanye mu myaka itandatu kapiteni bita Kazindu Bahati Guy kwa kuri pia udukunda kuvuga Kazindu ati guys bamwita Kazindu Bahati Guy Bahati Guy numwe mu bakinnyi rero umudefanseri santarari wirukanwe mu ikipe ya Gasogi United bari bamaranye imyaka itandatu uyu ni umudefanseri Gasogi United yashimiye yavuga ati reka tugusezerere nawe icireho tuzakomezanya n'abandi nawe igende wowe bamwita Bahati Ga yes nihutije cyane rero umukinnyi wa kabiri Gasogi United yirukanye undi mukinnyi bamwita Ndabarasa Terezoro numwe nawe mu bakinnyi bari bamaze imyaka itandatu wari umaze iminsi yaravunitse muri ikipe ya Gasogi United ndibutse ko Ndabarasa Terezoro numwe mu bakinnyi bari bamaze igihe muri Gasogi United amazemo imyaka itandatu cyane ko Rayon Sports yigeze no kwibeshya ku mukinnyi yigeze kugura uwo muri Gasogi United bibeshya kuri uno mukinnyi ariko uno mukinnyi ntabwo ari we Rayon Sports yigeze kugura ahubwo uyu nguyu ni uwo bita Ndabarasa Terezoro nawe ni umwe mu bakinnyi wirukanywe muri Gasogi United ndetse ku mwanya wa gatatu hari Hakizimana Abudurukarimu nawe ni umwe mu bakinnyi bari bamaze amezi niba ntibeshye amezi atandatu muri Gasogi United nawe wasezerewe n'ikipe ya Gasogi United yetse ku mwanya wa kane rero habito God Win Blessing nawe ni umwe mu bakinnyi b'abanyamahanga Gasogi United yasezereye yetse ku mwanya wa gatanu rero hari Bugingo Hakim nawe
wamaze gutsinyira wamaze gutsinya mu ikipe ya Red Sport ubugingo wa Kimo nabyibuka ko mu nkuru zacu zitambutse twabatangaje ko ubugingo wa Kimo yatsinyiye Red Sport ari agatsinaga kuri gatatu ubwo rero murumva ko ashobora kuba yazafatanya na ndetse na Ganijuru Elia ari ku mwanya kuri gatatu ndumva ko rero ubugingo wa Kimo namwe murabizi neza ko nabi batangaje ku mwanya wa gatandatu rero hari Maripangu Theodore Maripangu Theodore mukinyi mwiza cyane watsindaga igitego muri Gasogi United nawe ni umwe mu bakinyi watandukanye n'ikipe ya Gasogi United umwe mu bakinyi b'inkingi za mwamba Gasogi United yagenderagaho nawe yatandukanye na Gasogi United yerekeza hanze y'u Rwanda mu gihugu bita Georgia yagiye mu gihugu bita Georgia uyu rero Maripangu Theodore ntago azakomezanya n'ikipe ya Gasogi United ariko we ntago Gasogi United yamusezereye ahubwo isa nkaho yamugurishije muri Georgia kuko Maripangu ni umwe mu bakinnyi beza bafashije ikipe ya Gasogi United kwitwara neza ku mwanya wa karindwi rero Gasogi United yasezereye umunyezamu nawe umazemo imyaka itandatu bamwita Cyuzuzo Emegayeri Cyuzuzo Emegayeri kabisa nawe yavuye mu ikipe ya Gasogi United umunyezamu wa Gasogi United wari umazemo imyaka itandatu muri iyo kipe nawe yamaze gusezererwa gutandukana n'ikipe ya Gasogi United aravuga ati igendere mbibutse ko uyu munyezamu Cyuzuzo Emegayeri nawe aravugwa mu banyezamu bashobora kuba bakwerekeza muri Rayon Sports cyangwa se muri Police ibiganiro birimo birajya mbere uyu ni umunyezamu nawe utari mubi cyane umunyezamu wari mwiza ariko muri mu mikino ya nyuma ubona ko hari ukuntu Gasogi yagiye avuga ati ese ko tubona ibitego bijyamo umusubizo bimeze gute Emegayeri rero yasezerewe n'ikipe ya Gasogi United yasereka rero tuza tugaruka ku ikipe ya Police nayo ifitemo umweyo nayo yakojejemo rwose iravuga ati reka tubakubure abakinnyi barimo bashaje babise ngo abasaza ikipe ya Police nubwo ivugwamo kurukurita cyane ariko harimo abakinnyi urutonde mbona ari rurerure cyane rugera ku bakinnyi icyenda basezerewe n'ikipe ya Police ariko itarabitangaza ariko twebwe tukaba dufite ubwino cyangwa se dufite amakuru yizewe neza cyane ko aba bakinnyi bagera mu icyenda ikipe ya Police yabasezereye yese rero ndakwibutsa neza ko wowe utarakanda subscribe kano kanya rwose ubashije kuba wakanda subscribe ni ibintu by'ingenzi ni ibintu by'agaciro cyane ndetse nawe wayikanze turagushimira cyane yese rero twihutisha cyane ko tuzamuke mu makuru muri Police muri ikipe ya Police harimo abakinnyi bagiye batandukanye basezerewe bagera mu 8 mu 9 ku ikubitiro ku mwanya wa mbere hari uwo bita Mugiraneza Jean Baptiste Migi murabyibuka akantu kajya gatangira ku magambo yagiye atangaza Mugiraneza Jean Baptiste Migi ngo nubwo yirukanywe na APR ngo ikipe atatekereza ngo ni Rayon Sports ako kantu murakazi neza cyane niyo mudukurikiye muri abasiporutifu mukunda kudukurikira cyane ako kantu ako kajwi natwe tuzakabagezaho Mugiraneza Jean Baptiste Migi nawe ni umwe mu bakinnyi ku ikubitiro ikipe ya Police igomba kuba yamaze kuba yasezerera ni umwe mu bakinnyi bagiye berekanwa ariko berekanwa mu bavuga ati twebwe rwose turutandukanye nawe nta kindi kintu tukivugana ku mwanya wa kabiri rero mu ikipe ya Police ku mukinnyi babashije kuvuga ati turagukubuye rwose igendere uwo bita Abuba Sibomana nawe ni umwe mu bakinnyi bari ku rutonde bagomba gusezerwa n'ikipe ya Police ndetse kandi biba byananarangiye ahubwo ikibona ari ukubitangaza uwo ni Abuba Sibomana ku mwanya wa gatatu rero ni umunyezamu wa Police bita Habarurema Gahungu niba ari murumuna w'umunyezamu wa wape niba ari impanga niba ari mukuru we abo rero ni abavandimwe uwo ni Gahungu wo muri Police nawe ni umwe mu banyezamu bashobora kuba basezererwa cyane ko hari barimo kuvugwa ko Ntwari Fiacre ashobora kuba yasinye hakavugwamo uwo bita Gayeri wavuye muri Gasogi United urumva ko rero Gahungu ashobora kuba nawe yasezerewe n'ikipe ya Police ariko binavugwa ko uyu Gahungu ashobora kwerekeza mu ikipe ya Bugesera ndetse ibiganiro bikaba birimo kujya hagati ya Bugesera ndetse n'ikipe ya Etincelles kugira ngo uyu Habarurema Gahungu abe yakwerekeza muri izi ekipe uko ari ebyiri ntuzatungurwe rero ubonye uyu munyezamu yerekeje muri Bugesera cyangwa se yerekeze muri Etincelles
yese ku mwanya wa kane rero twibutse cyane hari Twizerimana Marite Fabrice nawe yasezerewe n'ikipe ya Police. Uyu ni wawe numwe mu bakinyi nawe batinaga mu ikipe ya Police, ariko bivugwa ko neza amakuru hano hose tvite nawe yamaze gusezerwa. Ku mwanya wa gatanu rero twibutse cyane muri Police hari uwo bita Turatsinze John. Turatsinze John ni umwe mu bakinyi nabo bakiri batoya cyane, umwana ukiri mutoya cyane hari mu ikipe ya Police, nawe yabashije kuba yasezererwa n'ikipe ya Police, ariko batarabitangaza, ariko twebwe amakuru dufite neza yizewe neza dukuramo indani nuko Turatsinze John nawe yamaze kuba yasezererwa. Yetse ku mwanya wa gatandatu rero twibutije cyane hari uwo bita Christian Mukengere Christian nawe rero umwe nawe mu bakinyi nabo wibereye hari i Burundi. Mukengere Christian nawe wibereye hari i Burundi, ariko ukaba utanahamagarwa no mu ikipe y'igihugu, ariko ubu ngubu nawe Police ikavuga ati tukweretse umuryango igendere nta kintu rwose kigaragara wadufashije, reka twigendere. Ku mwanya wa karindwi rero tudatsinze bamwita Musa Omari nawe ni umwe mu bakinyi nawe biruka mu ikipe ya Police, bavuga ati twebwe nta kintu tukivugana nawe rwose tukweretse umuryango igendere. Musa Omari rero nawe ni umwe mu bakinyi Police yasezereye. Ku mwanya wa munani rero tudatize cyane ni umunyezamu Emery Mvuyekure Mazibuka, aho yavuye muri ya kipe yakinagamo hariya muri Kenya, nawe ni umwe mu banyezamu nawe utabashije kuba ibihe bye byagenda neza hariya muri Police. Ubwo rero Emery Mvuyekure nawe ni umwe mu banyezamu bagomba kuba basezererwa n'ikipe ya Police, ndetse akaba nawe yaratangiye ibiganiro n'andi makipe agiye atandukanye kugira ngo abe yayerekezamo. Rero ku mwanya wa nyuma wa cyenda muri kuri uru rutonde tubafitiye, ku mwanya wa cyenda nuwo bita Danny Usengimana yari rutahizamu w'ikipe ya Police. Ndagira ngo mwibutse ko Danny Usengimana nawe arashaka we ntago yirukanywe, akubwo we abashije kuba yakwigira muri Amerika mu ikipe yo hanze, arashaka kwigira muri Amerika, akavuga ati reka njye kuba nshongera karwa ngo hariya muri Amerika nanakoreyeho utuntu tw'utubizinesi tugiye dutandukanye. Ubu rero ni Danny Usengimana. Uru rero ni urutonde dusoje rwa Police rw'abakinnyi birukanywe cyangwa se bahawe utwangu cyavuga ati reka tubasezere mwigendere cyangwa mujye kwishakira amakipe. Yese rero reka tuze dusohoreza kudutaransiferi duke cyane dusohoza no kudukuru twiriwe ducaracara hirya no hino hano mu Rwanda, udutaransiferi duke cyane dusohoza tubagezaho udutaransiferi twa nyuma duke cyane. Yese rero reka tugere dusohoza twihutisha cyane n'ikipe ya PSV harimo haravugwamo abakinnyi bagiye batandukanye. Uwo Kiyovu Sport Ndayishimiye Thierry wa Kiyovu Sport ari mu biganiro iyi ni transfer. Ikipe ya PFC Ndayishimiye Thierry arimo aravugwa mu ikipe ya PFC kugira ngo abashe kuba yayerekezamo nyuma yo gutandukana n'ikipe ya Kiyovu Sport. Ndetse Terumogware nawe n'umwe mu bakinnyi nawe barimo gushakwa n'ikipe ya PFC, ibiganiro birakomeje nubwo bari mu ikipe y'igihugu, ariko ibiganiro birakomeje n'ikipe ya PFC. Ndetse undi mukinnyi rero mu ikipe ya PFC urimo kuvugwa ni uyu nguyu bita Ari Kayiwa ni umugande nawe wakiniraga Express FC yo muri Uganda, umwe mu bakinnyi nawe watsinze ibitego 13 muri ikipe yo muri Uganda, akaba arimo gushakwa n'ikipe ya PFC. Nta gihindutse rero ashobora kuba yasinyira iyi kipe ya PFC. Yose ndagira ngo nkwibutse neza ko mu yandi makuru agiye atandukanye mu ikipe ya Bugesera ndetse na Rayon Sports, andi makuru uko tuzajya tugenda tumenya amakuru agiye atandukanye, yaba za breaking news, yaba amakuru yaba isinya ry'abandi bakinnyi, ibyo byose tuzajya tugenda tubikugezaho. Rero ndagira ngo ngushimire wewe ubashije kuduba wadukurikirana umugoroba mwiza bitewe n'aho uherereye, igitondo cyiza bitewe n'aho uherereye, igicamunsi cyiza bitewe n'aho uherereye, cyane cyane ko abadukurikirana muri benshi cyane mugiye mutandukanye hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye. Ndagushimira wowe udukurikirana, wowe udahema kuduha komenti, wowe udahema gukanda like, wowe udahema gukanda share ukabyereka abandi inkuru nk'izi ngizi, turagushimira cyane. Yes, ciao ciao, umugoroba mwiza, ndabashimiye. Iyi ni YouTube channel yacu hano wa TV. Ciao ciao, wayase. We'll be right back.